Twicaraga ku migezi y'i Babuloni, tukarira twibutse iwacu. Imitima yacu yari yuzuye agahinda, kuko nta mutabazi twari dufite. Turapfukama dutakira Uwiteka, aratwibuka dukiza amaboko y'abatujyanye w'iminyago, aradutabura tugera i Siyoni kubw'ubuntu bwe. Twasaga n'abarota ko dutashye, amarira atemba kubera ibyishimo. Indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu, ubwo twitegeraga ya migabane. Twasaga n'abarota ko dutashye, amarira atemba kubera ibyishimo. Indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu, ubwo twitegeraga ya migabane. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Amahanga yose abonye iyo mirimo, baratangara bubaha Uwiteka. Igitinyiro n'igikundiro by'Uwiteka Imana bigota abagabo b'i Yerusalemu. Ikibabaje ni uko benshi bibagiwe, imitima yabo iradamarara, birengagije za ndahiro barahiye ubwo bari mu ishyamba ry'ikibira. Zamanura inanga nicare ndirimbe, mpamagara abanjye mbarema agatima. Jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka waduhaye amazi tunyotewe. Jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka waduhaye amazi tunyotewe. Jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka waduhaye amazi tunyotewe. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tuzafata urugendo rurerure, tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro, tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye. Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe, urwibutso ko yadutahuye.